niki kiranga umuhanuzi w'umwuga? Umuhanuzi w'umwuga arangwa n'ibintu bitatu binini. Icyambere kumureba aragoreka. Aboreka gute? Kuko ubushize twari twaganiriye ko umuhanuzi w'umwuga ubundi ntabwo yerekwa. Yego. Ahubwo yiga abantu mu bitekerezo. Icya kabiri arahindura. Yeremiya yareretswe Yeremiya ibice 25 umurongo wa 11 kwabisi abayuda bagiye kunyagwa bakamari baburira imyaka 70. Yeremiya 28 haza umuhanuzi witwa Hananiya. Nubango agoreka yica ubuhanuzi ahindura. Arabango ntabwo ari 70 Imana imbwiye ibiri kandi avuga ibiri nta Imana imubwiye. Ahangaha rero abantu guhitamo 70 y'umubabaro n'ibiri y'imibabaro bose bahitamo ibiri kuko niyo mike. Baravuga ati nturora kuyu nguyu ni ukwiye guhanura kuko yorohereje abantu. Nuvuga ngo abantu bahanurirwa bifuza ibiboroheye. Yeremiya yeretswe by'ukuri atari ikinyoma atavangiwe ariko imyaka 70 yari myinshi ku buryo abagiye batari kuzongera kuzabonana n'abasigaye. Ati urabona ni umuhanuzi wari wemewe ariko ashaka kugira ngo uwo mwanya guri icyubahiro ko yari yabonye ko bababajwe n'ibyo Yeremiya yahanuye kandi Yeremiya yari uwa mbere mu bahanuzi muri icyo gihe. Noneho n'abashaka kugira ngo yemerwe muri icyo gihe ariko nawe yari asanzwe yemerwa ariko ashaka guhigana Yeremiya. Icyo gihe noneho rero arahindura aravuga ati ubwo bavuze 70 bakababara ndababonye ahubwo reka mborohereze. Icyo gihe baraza mu ruhande rwanje. Nibaza mu ruhande rwanje nanjye nitwa umuhanuzi w'ukuri. Hananiya yabonye ko abayuda bamwemeye banze ibya Yeremiya none agira imbaraga. Ariko Yeremiya kuko yari umuhanuzi w'ukuri, umuhanuzi w'ukuri ntiyerekwa buri kanya nk'umucuri. Imana ntiyagira ikibimubwiraho kandi atinya kumuhakanya ntaco Imana ivuze kuko yarabonye abona Hananiya ari kubesha. Ariko atinya guhaguruka ngo avuge ngo ntaco Imana ikubwiye kandi ntaco nayo Imana imweretse. Hananiya abonye ko bamushigikiye asimbukira Yeremiya amwaka imbago z'ibiti zari mu ijosi azishyira ku kuvi arazivunagura. Aravuga ngo Uwiteka Nyiringabo aravuze ati ukumvunagwa imbago z'ibiti zivuye mu ijosi rya Yeremiya niko n'Imana ivunagwa uburetwa bwa Nebukadenezari. Imyaka ibiri itarashira abaye bari aha ngaha. Abayuda bati amina ntorora ntorora ko yerekanye n'ikimenyetso bagiye gutaha. Imana yanga ko batahana ikinyoma nibwo yaje kubwira Yeremiya ngo ntabwo nari natumye Hananiya mubwire. Yeremiya aravuga ngo umva rero Hananiya ntabwo Uwiteka yagutumye kandi wavunaguye imbago z'ibiti zari mu ijosi ryanjye ariko ugiye gucura iz'ibyuma mu cyimbo cyazo bigaragara ko ahubwo uko azabaremerera akabashyira mu bubata bigiye gukomera nk'icyuma ariko kuko bateye ubwoko bw'Imana kwiringira ibinyoma ugatuma basimbuka kandi atari byo Imana igiye kugukura mu bwoko bwayo mu kwezi kwa 7 urapfa. Nyuma y'amezi 2 Hananiya barapfuye ubwo Abayuda bamenya ko yari yahanuye ibinyoma. Ubwo nuvuga ngo uwa 2 ni uguhindura nka Hananiya. Yego. Umuhanuzi wa 3 arahimba. Arahimba ntahindura kuko guhindura ni icyari gisanzwe kiriho ukacita ukundi ariko ariho no guhimba nta cyari gihari. Yego. Nizihe nzira zo kugenzura ubuhanuzi? Inzira ya mbere yo kugenzura ubuhanuzi ni ijambo ry'Imana. Noneho icya kabiri impano y'uburondozi. Ariko iyo mpano yo kurondora mu itorero isa naho yasibanganye kubera abakire bahanurirwa ibyiza akabona kubivuguruza kuwahanuye n'uwahanuriye baramuhitana. Niba umuntu yarangije kubwirwa imodoka ukavuga ngo si Imana ivugiye muri we, uwari warangije kwizera imodoka arakurakariye, n'uwari warangije guhanurira imodoka kuko amutezeho ibiguzi nawe arakurakarira kuko umusebeje, bombi barifatanya baguhitane. Icya kabitatu ni umutimanama. Noneho iyo hatari umutimanama umuntu agira akavuyo. Iyo hatari umutimanama ushobora kwerekwa ikintu kuri mugenzi wawe ukamwandagaza. Buriya ikintu gituma umuntu yandagaza mugenzi we si ukubura umwuka wera, si ukubura ijambo ry'Imana, ahubwo ni ukubura umutimanama. Bariya abantu rero bagira akavuyo mu rusengero kandi bafite impano babura umutimanama. Icya kane kigenzura ubuhanuzi ubwo ni umwuka wera. Pase, ni kuki umuhanuzi Daniyeli cyangwa Yohana bakoreshaga inyamaswa bashaka kuvuga ubwami? Ese akamaro k'ubuhanuzi mu itorero nakahe? Kibazo, ese pasteur, ese akamaro k'ubuhanuzi muri leta nakahe? Muri leta bifite akamaro cyane.
gusenga every day gusenga buri munsi nusenga uzanesha nuranegwa gusenga uzaneshwa senga reka ngusuhuze nshuti ya gusenga every day nizere kumeze neza mu bisabwa muri 10 na Imana yakiza Edward abari mu Rwanda turabasuje tubabwira ngo shalom abari mu Burundi shalom shalom abari muri Afrika mwumva ikirundi n'ikinyarwanda n'ikinyamurenge tubabwira ngo turabakunda kuri channel ya gusenga every day gusenga buri munsi Imana ibahe umugisha abari mu Burayi shalom shalom abari muri Aziya shalom shalom abari muri Amerika Canada shalom shalom abari muri Australia shalom shalom turakunda muni shuti za gusenga every day Imana ibahe umugisha nkuko mura kuri kamera gusenga every kumwe na Dr. Pasteur Mazibure wa Dr. Shalom shalom amakuru yanyu meza muraho ego murashima Imana ego urakoze cyane Pasteur watangira gusenga Imana mana turagushimiye turaguhibajwe neza uyu mwanya nuwawe turaritse icyubahiro cyaye kugira ngo uze hafi yacu utuyobore mu ijambo ryawe turabana babantu ariko ijambo rye ravuga ngo ijambo ryawe n'umutsi mutera imbaraga ijambo ryawe n'umucura abagirana umurikira ibirenge byacu ijambo ryawe nitabaza ari murikiraho tunyura ndakwinginze kugira ngo uze hafi yacu kugira ngo utumurikire mwami ijambo rye ribashe gukwirakwira mu bihugu bitandukanye mu mahanga yose kisezerano rivuga ngo twamamaze ubutumwa bwiza duhindura abantu bose kuba bigishwa twikubisa imbere yawe kugira ngo utuyobore utugendereye umunsi wa none ijambo rye rushoko kwemeza benshi abaryumva bari mu mahanga yose abara hatandukaje ribashe kubahembura kandi ribakomeze ribahindure kugira ngo bose bitwe ubwoko bwawe ni mu izina rya Yesu amen amen pastor akoze reka tugushime tugubenge Imana igo mugisha hari bazo twari twateganije ubushize twari twakoze kubijanye n'ubuhanuzi twari twakoze ibibazo bishika bitandatu ariko hari ibindi byasigaye tugiye gukomerezaho ibibazo ku buhanuzi niki kiranga umuhanuzi w'umwuga umuhanuzi w'umwuga arangwa n'ibintu bitatu binini yego icyambere kumureba aragoreka aragoreka agoreka gute kuko ubushize twari twaganiriye ko umuhanuzi w'umwuga ubundi ntabwo yerekwa yego ahubwo yiga abantu mu bitekerezo yamara kubiga noneho akagoreka uko agoreka ni nk'urugero rwa Nikolao ibyakoze n'intumwe bice 243 hari ijambo ribangwa bera b'Imana basangiraga ibyabo byose barabikora itoro riba ryiza rimera neza rirahumura ariko none hazanyuma aravuga ati burya twasomye nabi ijambo ry'Imana ravuga ngo abera b'Imana bagomba gusangira ibyabo byose kuki mwakuyemo abagore ntabwo muzi ko nabari imitungo yacu abantu baramwakira vuba bati nibyo uwo wakoye koko nawe abarizwa mu mitungo niho batangiriye umuhango wo gusangira byose atangiza itoro ryitwa abanekorayiti kandi bararikunda kandi baba benshi na n'ubu riracahari baryita kicuku hari muri Kongo n'ubu riracahari byo gusangira byose ni ukuvuga ngo gusangira byose imitungo ubundi bigiye cy'intumwa ijambo ry'Imana ravuga ngo kwari kugira ngo he kugira umukene uba muri bagenzi babo kwari kugira ngo basangire ibyo kurya bahage buri wese ahabwe uko akennye ariko araza aragoreka ashiramo ngo n'abagore ni imitungo yacu biza guhuza n'irari ry'abantu bihuje n'irari ry'abantu rya torero ararishinga ry'abanikorayite ni idini ry'abanikorayite rirakomera ribaho uko nuko ugoreka uko kugoreka rero ashobora kugoreka yongera cyangwa agabanya ahangaha yagoretse yongera kuko bagomba gusangira imitungo yabo ashiraho ngo n'abagore uko ashiraho ngo n'abagore nabo ni imitungo kuko ijambo ry'Imana ritwemera gusangira ibyacu byose nuvuga ngo n'abagore bacu barimo nuvuga ngo abantu babyemeye vuba ko byari bifite ubusobanuro bugaragara niba abagore ari imitungo yacu nabo bagomba kuba mu mitungo niho atagirije iyo toro kandi rigira abantu benshi cyane ariko Imana iburira itoro rya Efeso yararishimye cyane avuga ngo nzi imirimo yawe nzi umuhati wawe kwihangana kwawe urarondora uzi n'abita abahanuzi atari bo ari abanyabinyoma ariko harango ndagushima kuko wanga n'inyigisho z'abanikorayiti izo nanjye nanga ariko ikibi kuri wowe nuko waretse urukundo rwa mbere urumva ko icyo kibazo cy'iryo toro ryari cyaragize imbaraga cyane ariko ababyanze baranesheje Imana irabashima ariko nabo batsindwa mu rukundo rwa mbere
iyo ni itoro rya Efeso n'oro ryahuye n'ico kibazo waravuze ngo ni ibintu bitatu waravuze cyambere icyambere aragoreka yego icyakabiri arahindura Yeremiya yareretswe Yeremiya bice 25 umurongo wa 11 kwabisi abayuda bagiye kunyagwa bakamari baburira imyaka 70 Yeremiya 28 haza umuhanuzi witwa Hananiya Nubango agore yica ubuhanuzi ahindura aravanga ntabwo ari 70 nje imana imbwiye ibiri kandi avuga ibiri nta imana imubwiye Angaha rero abantu guhitamo 70 y'umubabaro n'ibiri y'imibabaro bose bahitamo ibiri kuko niyo miki baravanga ati nturora kuyu nguyu ni ukwiye guhanura kuko yorohereje abantu Nubango abantu bahanurirwa bifuza ibiboroheye Yeremiya yeretswe by'ukuri atari ikinyumba atavangiwe ariko imyaka 70 yari myinshi ku buryo abagiye batari kuzongera kuzabonana n'abasigaye birabababaza cyane rero basigara mu majune ariko bagira amahirwe haza umuntu aye ati nange ndi umuhanuzi kandi ijambo ry'Imana ravangwa yahoze ijye Beyoni hano muri Yeremiya 28 ntabwo yari umuhanuzi w'ibinyoma yashatse kugoreka ubwende anga 28 nuko yashatse kugira ngo agure icyubahiro cy'abayuda nuko mu mwaka Sedekiya umwami w'ubuyuda agitangira kwima mu kwezi kwa gatandatu ku mwaka wa 4 Hananiya mwene Azuri umuhanuzi wahoze ijye Beyoni arambwira mu nzu y'Uwiteka imbere y'abatambyi na rubanda rwose ati urabona ni umuhanuzi wari wemewe ariko ashaka kugira ngo uwo mwanya guri icyubahiro kwari yabonye ko bababajwe n'ibyo Yeremiya yahanuye kandi Yeremiya yari uwa mbere mu bahanuzi muri icyo gihe noneho nabashaka kugira ngo yemerwe muri icyo gihe ariko nawe yari asanzwe yemerwa ariko ashaka guhigana Yeremiya icyo gihe noneho rero arahindura aravuga ati ubwo bavuze 70 bakababara ndababonye ahubwo reka mborohereze icyo gihe baraza mu ruhande rwanje nibaza mu ruhande rwanje nanjye nitwa umuhanuzi w'ukuri icyo gihe rero amaze kuvuga ibiri iteraniro ryiterehejwe bati nturora imyaka ibiri umuntu yakwihangana akazabona uwe yatandukanye ariko si 70 irabya Yeremiya ari kutuzanira byo kuduca intege kugira ngo umuntu azabona mugenzi we ryare ubwo noneho rero Hananiya yabonye ko abayuda beme bamwemeye banzi bya Yeremiya noneho agira imbaraga ariko Yeremiya kuko yari umuhanuzi w'ukuri ntiyerekwa buri kanya nk'umucuri Imana ntiyagira ikibimubwiraho kandi atinya kumuhakanya nta kimana ivuze kuko yarabonye abona Hananiya yari kubesha ariko atinya guhaguruka ngo avuge ngo nta kimana ikubwiye kandi ntacyo na Imana imweretse ubwo noneho rero niho yavuze ati birakaba abahanuzi ba kera batubanjirije nge nawe bahanuye iby'ibyago n'intambara n'icyorezo mu bihugu byinshi no mu bwami bukomeye birasohora ariko umuhanuzi uhanura amahoro amategeko atubwira ko tuba tumusubitse tukazamwemeza neza ari uko ya mahoro tuyagezemo none we uhanuye ibyiza kwita kibaye 70 ibaye ibiri ntabwo tukugisha bako nta kibani mbwiye ariko tuzategereza imyaka ibiri nishira turebe ko hari ibyo noneho Yeremiya ko yaratangiye kuvuga ashaka nawe gushigikira ibyo yahanuye abayuda baranga bati wowe buke Hanani yabonye ko bamushigikiye asimbukira Yeremiya amwaka imbago z'ibiti zari mu ijosi azishyira ku kuvi arazivunagura aravuga ngo Uwiteka nyir'ingabo aravuze ati ukumvunagwa imbago z'ibiti zivuye mu ijosi rya Yeremiya niko n'Imana ivunagwa uburetwa bwa Nebukadenezari imyaka ibiri itarashira baya bari aha ngaha abayuda bati amina ntorora kwa yerekanye n'ikimenyetso amera nk'uko Sedekiya yicurishije amahembe akavuga ngo Uwiteka aravuze ngo aya mahembe azayakubitisha Isiriya noneho nafata imbago z'ibitara zivuna aravuga ngo Uwiteka avunye uburetwa bwa Nebukadeneza siri plus imyaka ibiri murababona biterera hejuru bagiye gutaha Imana yanga ko bataha n'ikinyoma nibwo yaje kubwira Yeremiya ngo ntabwo nari natumye Hananiya mubwire Yeremiya aravuga ngo umva rero Hananiya ntabwo Uwiteka yagutumye kandi wavunaguye imbago z'ibiti zari mu ijosi ryanjye ariko ugiye gucuriza ibyuma mu cyimbo cyazo bigaragara ko ahubwo uko azabaremerera akabashyira mu bubata bigiye gukomera nk'icyuma
mirongo irindwi bagiye kuyitegereza ariko kuko bateye ubwoko bw'Imana kwiringira ibinyoma gatuma basimbuka kandi atari byo Imana igiye kugukura mu bwoko bwayo mu kwezi kwa karindwi urapfa ugiye gupfa uve mu bantu niho mu kwezi kwa karindwi nyuma y'amezi abiri Hananiya barapfuye ugabaye udamenya ko yari yahanuye ibinyoma ubwo nuba ngo uwa kabiri ni uguhindura nka Hananiya yego bavuze mirongo irindwi avuga ibiri ntahinduye si kandi abizana mu buryo bw'ubuhanuzi kandi ikinyoma cye gifata mu kanya gato kandi Imana ntacyo imubwiye ariko yari umuhanuzi ariko kuko yari ashatse kwemerwa gusa abikora ubwende umuhanuzi wa gatatu arahimba arahimba ntahindura kuko guhindura ni icyari gisanzwe kiriho ukacita ukundi ariko ariho no guhimba nta cyari gihari kuko Sedekiya ahangaha mu bami ba mbere ibice 22 nungo waho utangiye ku murongo wa 11 Mikaya yari umuhanuzi w'ukuri Yehoshafati aramanuka yicarana n'Ahabu ku ntebe y'ubwami noneho Ahabu niho yari ari kumugisha inama yo gutera Iramoti Higareyadi baricaranye noneho niba hamagaye abagaragu bati ko twicecekeye kandi hari Iramoti Higareyadi hari ahacu murabibona mute noneho Yehoshafati aravuga ati ushaka gutera ngo uhagaruze nzagufasha ingabo zanje zizatabarana n'izawe izawe nkizanje nizigeraho zihafati ko nzagutiza ingabo nuko ariko Yehoshafati ko yari azi Imana kurusha Ahabu yaravuze ati ntabwo umuntu atera atabajije Imana bazi Imana yari afite abahanuzi 400 bari basanzwe bahanurira ibwami baravuga abahanuzi barahari nibaze babivuge baraza bahageze bati none ntihari ahacu batari ahacu none tuko twicariye dutere cyangwa turorere uwa mbere asimbuka imbere y'umwami ati turahafata uwa kabiri arasimbuka amina turahafata uwa gatatu ati turahafata uwa kane ati turahafata bose uko ari 400 bararangiye barahafata abahanuzi ba Asheri barahafata noneho rero baraba Ahabu Ahabu yari afite abe Asheri cyari kiwama nayo cyagiraga abacu aho ni ikindi gihe noneho rero Yehoshafati arashidikanya ati simbyumva aha abantu 400 barahuzaga Imana iberekera igihe kimwe kandi ikabereka ikintu kimwe arashidikanya aravuga ngo tekereza mu gihugu nta wundi usigaye ngo nawe azatumuhanuzi aha baravuga ati hari undi muhanuzi ariko ndamwanga kubera iki ahanura ibitari guhuza n'uko nshaka ntabwo ampanura ibyiza igihe cyose simza mushaka mu iteraniro ryanjye Yehoshafati aravuga ati sinkiguherekeje none kereka uzanywe uhubwo ibi byaba byose aba twabyumvise ariko zana n'uwo nawe tumwumve wagiye kumuzana rero ni Sedekiya nawe yari umuhanuzi aramubwira ati rero Mikaya wigize ingenge ubu byakomeye byakomeye abantu 400 beretswe ko tuzahafata ubwari wowe ugiye guhindura uvuge ibindi ubwari wowe Mikaya aravuga ati njyewe mvuga icyo Uwiteka ampaye noneho Sedekiya yicurishiriza amahembe arakomanganya aravuga ngo Uwiteka nyine ingabo yavuze ngo aya mahembe Ahabu azayakubitisha Isiriya noneho ngwino nawe uje imbere y'umwami ariko Mikaya aravuga ati Uwiteka icyo arashyira mu kanwa kanjye nicyo ndavugira imbere ye noneho Sedekiya aramusimbukira mukubita urushi aravuga ati wowe urahangara uwo mwuka akugeraho atabanje kunyurira muri njye ati nuko Mikaya aramubwira tuzabimenya uzaba igihe uzaba wicumita mu mwinjiro mwabuze aho munyura araza ageze imbere y'umwami umwami aravuga ati Mikaya niwe wari usigaye turatera Iramoti Higareyadi ati dore ingabo zambaye ibikoresho byateguwe tugiye kugenda ariko banza ugire icyo uvuga dutere cyangwa turorere abonye ko bemeje gutera kandi yemeye ubuhanuzi bw'abantu 400 nawe aravuga ngo mutere muzagirisha none ko atahuzaga n'abandi ku uyu munsi ahuje n'abandi ntabwo ari byo ari kubesha ahubwo ndakurahiza kangahe
nk'umwami dutere cyangwa turorere aravuga ati gusa icyo nabonye nabona ingabo za Israel zatatanye bitagira umuyobozi baravuga ngo barani bande baravuga ngo zirani impeze tagira ubwami ngo baravuga ngo nibataha mara masaba isubirire wawe ababwiye afata sinakubwiye kwanyuranyaga nabandi ingabo zambaye turahafata turareka gutera bitewe n'uyu ntabwo tugomba gutera ariko none mumbwirira mu ningo yakire umuhanuzi Mikaya amushire mu nzu y'imbohe ni bari shefu wa prison bamugaburira ibyo kurya by'agashinyaguro n'ibyo kunywa by'agashinyaguro azarinde agwa mu nzu y'imbohe Mikaya aravuga ati murumve rubanda rw'umwami ndapfuye ariko ahabu nugaruka uwiteka azaba ataravugiye muri nje yaragiye aratabara koko ntabwo byatinze agwayo ubuhanuzi bwa Mikaya buba burasohoye ibya Sedekiya byose biba birapfuye bya Sedekiya biba birapfuye uyu ni umuhanuzi rero yarahimbye ntabwo umwuka w'Imana agera ku bandi bahanuzi anyuze muri Sedekiya cyari igihimbano ikindi kiracyo kuvuga ngo turahafata nta kimana yari yabivuzeho ahubwo nuko bari babishize mu irari ryabo noneho baravuga bati turahafata nkuko bisanzwe kandi abahanuzi basanzwe bamuhanurira ibinyoma ariko nta kimana yari yavuze hariya uyu rero bamwita uwa gatatu wo guhimba witwa Sedekiya arahimba uku kongera rero no mwitorero bibamo umuntu ashobora guhanura noneho akavuga ati uwiteka nyiringa baravuze ngo aragukijije ukaba wari urwaye umuhanuzi akagusegera ati uwiteka nyiringa aravuze ngo aragukijije noneho akaba ari by'Imana ivuze ariko akongera akavuga ngo ariko uwiteka aravuze ngo tanga dituro akona ko akabagashize kuko gukira aribyo ariko kuvuga ngo tanga nitura akaba atari byo akabifatanya urakoze nizihe nzira zo kugenzura ubuhanuzi inzira ya mbere yo kugenzura ubuhanuzi ni ijambo ry'Imana yego nigenzura ubuhanuzi kuko ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kutwigisha no gukosora no kuyobora no gutunganya kugira ngo umuntu w'Imana agaragare ko ashitse gukora imirimo myiza ni ijambo ry'Imana riragenzura kugusomye muri Petero nayo ya kabiri bice cya mbere umurongo wa 22 aravuga ngo ntabwo ubuhanuzi bugenda uko umuntu yishakiye kabiri umurongo wa 21 kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bw'umuntu ahubwo abantu b'Imana bavugaga ibyavaga ku Mana bashoreye n'umwuka we nuvuga ngo nta uvuga ibitavuye ku Mana ijambo ry'Imana rero riragenzura kandi iyo ubuhanuzi buje buvuguruza nk'uko twize mu gihe cyashize ijambo ry'Imana bari ibinyoma izo mpamvu ijambo ry'Imana rigenzura kuko ijambo ry'Imana ni umuco Yesu Kristo yaravuze muri Yohani 18:31 kugera 32 yaravuze ngo nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba bigishwa banjye nyakuri namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana niko kuri kandi nibwo buhanuzi bw'ukuri noneho icya kabiri impano y'uburondozi Abakorinto ba mbere igice cya 12 ku murongo waho ni wa 10 ku murongo utangire ku murongo wa 8 avuga ngo bamwe bahabwa impano y'ubwenge abandi bahabwa impano yo kumenya abandi bahabwa impano yo kurondora abandi bahabwa impano yo kwizera abandi bahabwa impano yo gukora ibitangaza abandi bahabwa yo gusengera abarwayi abandi bahabwa yo guhanura abandi bahabwa kuvuga indimi abandi bagahabwa kuzisobanura no mu Baroma 12:6 hariho imbabazi hariho kuyobora hariho guhugura hariho kugira ubuntu hariho n'ibindi byinshi izi impano abantu bafite impano yo kurondora ku murongo wa 10 Abakorinto ba mbere igice cya 12 murongo wa 10 impano yo kurondora impano yo kurondora ifasha abantu kugenzura abantu bahanuye ibinyoma cyangwa batahanuye ibinyoma ariko iyo mpano yo kurondora mu itorero ya isa naho yasibanganye kubera abakire bahanurirwa ibyiza akabona kubivuguruza kuwahanuye n'uwahanuriye baramuhitana niba umuntu yarangije kubwirwa imodoka ukavuga ngo si Imana ivugiye muri we uwari warangije kwizera imodoka
yakurakariye n'uwari warangije guhanurira imodoka kuko amutezeho ibiguzi nawe arakurakarira kuko umusebeje bombi barifatanya baguhitane. Nizo mpamba abarondozi bagabanutse mu itorero. Umuntu arahanura abafite impano y'uburondozi bakabimenya ko atari Imana ivugiye muri bo. Ariko bagatinya kuvuga kugira ngo badahangana n'abantu babiri. Kuko ari uhanura n'uhanurirwa. Abo bombi babiziranyeho. Umwe agiye guhanura imodoka nawe urayikeneye. Abo bantu babiri rero uravuga ngo si Imana yavuze agiye guhangana nabo bombi. Iyo mpano y'uburondozi nicyo cyayiciye intege. Ariko irahari. Hari impano y'ubwenge, hari impano yo kumenya, hari impano y'uburondozi bazita redo de revelation, ubango ni impano zo guhishurirwa. Hakaba impano yo gusengera abarwayi, gukora ibitangaza no kwizera, hakaba ibyita redo de puissance, impano z'imbaraga. Hakaba impano yo kuvuga indimi, iyo guhanura niyo gusobanura indimi, bakabyita redo de inspiration cyangwa impano z'urusaku. Ubwo izo mpano rero ni ibice bitatu bitandukanye, ariko zose n'uyu munsi zirahari mu rusengero. Iyo rero y'uburondozi nifite akamaro mu gihe cyo kugenzura niba umuntu yahanuye iby'ukuri cyangwa niba atari iby'ukuri. Icya kabitatu ni umutimanama. Gushyira muri conscience kuko ikintu gikomeza umuntu ni umutimanama, ni ijambo ryawe, ni umwuka wera. Noneho iyo hatari umutimanama umuntu agira akavuyo. Iyo hatari umutimanama ushobora kwerekwa ikintu kuri mugenzi wawe ukamwandagaza. Buri ikintu gituma umuntu yandagaza mugenzi we si ukubura umwuka wera, si ukubura ijambo ry'Imana, ahubwo ni ukubura umutimanama. Ijambo ry'Imana niryo ararizi, noneho umwuka wera ni wo wamugezeho, ariko akabura umutimanama wo gushyira mu gaciro. Ese ndasimbukira umuntu mu rusengero vuge ngo uri umujura, ntibiragira inkurikizi n'ingaruka, akabura umutimanama. Bariya abantu rero bagira akavuyo mu rusengero kandi bafite impano babura umutimanama. Bafite umwuka wera, bafite ijambo ry'Imana, ariko igice cy'umutimanama ari byo byubatse umuntu muzima. Ukabona none ni umuhanuzi w'ukuri ariko niwuzanye akavuyo mu bantu. Ukabona ni umuhanuzi w'ukuri ariko niwuteranije abantu, kuko yapfuye mu mutimanama nubwo afite ijambo n'umwuka. Ahangaha n'umutimanama aradufasha kugira ngo ubuhanuzi bugende neza. Ibyo bintu wakoze nibyo. Niba se wari uzi ko yibye, kuki utamusanze iruhande ngo ubimubwire umuhaye n'ibimenyetso? Kubera iki akabura conscience, umutima nawe? Icya kane kigenzura ubuhanuzi ni ijambo ry'Imana, impano y'uburondozi, umutimanama, yego ubwo ni umwuka wera. Umwuka wera ni uyobora, ni ugenzura, ni wemeza ibyaha, nawe ni uyobora ubuhanuzi. Aradufasha mu kumenya inzira yo kumenya uwahanuye ibinyoma n'uwahanuye ukuri. Uvuga ngo ni bine, angana ni ijambo ry'Imana, ni impano y'uburondozi, ni umutimanama, n'umwuka wera. Iyo ari mu muntu nawe aragufasha kumenya ngo yarabeshe, uyu ntabeshe. Urakoze. Pase, ni kuki umuhanuzi Danieli cyangwa Yohana bakoreshaga inyamaswa bashaka kuvuga ubwami? Ni ukuvuga ngo umugambi w'Imana ubundi no gutatana kwabo kwari ukugira ngo Imana yimenyekanishe mu banyamahanga kandi ari abo bayivuze. Ubundi hari igihe Imana ikora ikintu kubw'intego nubwo kitubabaza, ariko Imana ikaba iri mu mugambi wayo. Abayuda bakanga kujya kuyamamaza, none ikazana intambara ngo bagereyo banze gukora misiyoloji. Hari misiyoloji kujya kwamamaza ubutumwa bwiza mugenda, mwakwanga kugenda Imana ikazana intambara ngo muje kubuvuga ari uko muhunze. Ubundi kenshi wari umugambi w'Imana kugira ngo baje kwimenyekanisha. Noneho rero kumenyekanisha Imana, abami ba kera bagiraga ubukana. Si abami ba kera gusa, n'abategetsi bose bagira ubukana. Ubundi iyo umubwiye utaziguye icyo gihe araguhitana. Urabona Natani uko yaje imbere ya Dawidi. Nuko Dawidi yari umusirikari w'inkazi kandi Dawidi yari umwicanyi. Natani aravuga ati uyu muntu ntanyuze mu buryo buziguye arampitana. Aravuga ati hibereyeho umugabo w'umukire yari afite amatungo, akagira n'inka nyinshi n'intama, ariko igihe kimwe haza umushitsi we. Hari umuturanyi rero ufite agatama kamwe konyine kagasangira n'abana be, kakaba mu gituza cye, ariko ari kuriraho ngo arebe ko kazabyara kakorora. Ariko wa mukire abonye abashitsi, umwene wenda mu nkaze n'umuntu amaze, ahubwo aragenda afata ka gatama k'umukene araza akabagira babashitsi, bukeye arabaherekeza barigendera.
Dawidi atuwe umuntu akaba mu gihugu canje atarimo. None se ibi nabyo birusha abacamanza. Ya ibyo yabikoze ati yabikoze. Ati rero ndabivuze nk'umwami nicaye ku ntebe y'icubahiro cyanje. Ntabwo biraje mu rukiko. Ngiye kuruca ndurangize abacamanza bazagorwe n'ibindi bitari iki ngiki. Iki ni bwangu. Yahanga yarya gatama kamwe mu muburije mu abarihekane. Azane tune atugeze kuri uwo mukene kumwoza amarira. Namara kutanga intama enye yicwe. Natana ati kwari wowe turayoborwa nande. Kuko Dawidi yagiraga ubwenge cyane mu buryo bwo kwihana amenya ko ari we bavugaga bayikubise hasi ararambarara. Asaba imbabazi arasenga aratitiriza asaba imbabazi. Kuko yari yabinyujije mu buryo buziguye bituma abyumviriza. Abyumvirije ibyiye asanga niwe. Nta kwinyagambura kuko yamuvuze impita gihe n'indagiye n'inzagiye ubwo Natani rero yumvise ababonye imbaraga abanga uwiteka nyiringabo aravuze ngo nakwimikishije amavuta ngukiza amaboko ya Sawuli kugira umwami wa Isirayeli ngo abagore ba Sawuli baragusegura iyo baba bake uba warabivuze cyangwa ugafata Isirayeli yose ariko ugafata abakobwa uyu munsi wicaye ku ntebe y'icubahiro ya Sawuli none uyikoreye icyaha Uwiteka aravuze ngo inkota igiye guhagurukira urugo rwawe bagiye kumarana abagore bazarazwa ku gasi. Wewe wabikoze mu rwihisho wewe ntabwo bazihisha bazafata abagore bizaba ari ku gasi. Kandi umwana uzavuka ntazabura gupfa nuko. Amaze kurambara Imana iravuga ngo wababaje Uriya wababaje Batisheba na Uriya rura rugo rwababaje cyane. Na umwana uzavuka kuri Batisheba ntazabura gupfa kugira ngo ne wumve urupfu ko nawe wishe Uriya. Angaha iyo Natana atagira ubwenge nibwo ubwenge abahanuzi basabwa. Urahanura ariko ukagira ubwenge urabigendamo umute kugira ngo abanze kubitega amatwi. Namara kubitega amatwi aragenzura yumve uwakoze ibisa nabyo. Kuko yari yavuze impita gihe ab'Imana yakije amaboko ya Sawuli Sawuli umwami yahize benshi. Ariko uw'Imana yakije amaboko ya Sawuli akicara ku ntebe ye y'icubahiro yari umwe biba biramufashe kuko haje indagishye. Iyo nkota izahagurira ku rugo rwa Dawidi ntabwo yayirebaga ariko icyo yarebye ko Sawuli yamuhize Imana ikamumukiza kandi akaba yicaye ku ntebe akaba yikoreye icyabi abiramufasha ari bibiri ubwo icya gatatu nicyo kigiye kuza rero ahangaha rero Imana yerekaga Danieli bya Nebukadeneza ariko akaba inkazi akavuga ati reka mvuge ko ari intare kugira ngo nibavuga ngo ndamututse mvuge ngo nivugiraga intare Yamara kuvuga intare munsi y'intare agashiraho ibisa n'ibya Nebukadeneza gusa. Hejuru ikaba intare. Kati si none ko ari intare, intare ikora ibi. Ko ndi turi kubona bisa n'ibikorwa n'umwami. Bati wabona ariwe. Noneho nawe icyagiye ari kubitekereza ngo wabona ari nje ubutumwa bukaba buri kugera henshi Daniel akiriho. Yaje kuvuga kuro akavuga idubu. Munsi y'idubu agashiramo ibyo kuro yakoze byose. Kugira ngo nabisoma tekereza ariko ntiyaba ari nje hari ariko agatinya gufata umwanzuro wo gufata Danieli ati wende bishobora kuba bitarababyo ariko none ko bisa nibiri kunyibutsa ibyanje bigatuma nagabanya nibyo akora bitewe nuko byavuzwe munsi y'idubu ati wende nibishaka bibenge cyangwa birore ariko harimo ibisa n'ibyanje reka ngabanye yaje kuvuga Alexandre akavuga ingwe Musi ingwe agashiramo ibyo Alexandre yakoze byose. Cyagiye Alexandre ari kubigenzura. Agati nubwo yejuru bavuze ingwe ariko ndikubona bisa n'ibyanje. Ariko ndamufata se navuga ngo n'ingwe yavugaga mu rukiko. Nti harabigisebo ariko n'ibyanje ariko yavuze ingwe kandi ntabwo ndi ingwe. Kwari kugira ngo bitinde abo kwicwa bije biratinda ubutumwa bwiza bubanze kwamamara. Nuwo kwihana yihana atakigira ubukana nizo mpamvu bakoreshaga ishusho kugira ngo bitinze ubukana bw'abami urakoze paste ese akamaro k'ubuhanuzi mu itorero nakahe akamaro k'ubuhanuzi mu itorero twareba nko ibyakozwe n'intumwa 16 murongo wa 6 haravuga ngo banyura Igarasiya ni Furugiya babuzwa n'umwuka era kuvuga ubutumwa bwiza muri Aziya nubanga iyo babaga bagiye kuvuga ubutumwa bwiza
akamaro k'ubuhanuzi nuko ijwi ry'Imana ryagiraga ngo iyo siyo Imana ishaka ko muvugira ahubwo muhindure mujanga angaba bango bakabuzwa n'umwuka bera kuvuga ubutumwa bwiza muri Aziya nuko atari Imana yashate byatumaga bamenya ubushake bw'Imana aho Imana ishaka ko bavuga naho idashaka ko bavuga uko Imana abango mugiye kuvuga ubutumwa bwiza ariko ntimuravugira ikirehe nibugesera nirubavu rimwe ahubwo muraheri urubavu munyure ibutare bugesera bikagira gahunda byabaheshaga kumenya ubushake bw'Imana bigatanga gahunda mwivuga ubutumwa bari bafite ico gihe ni naho ngo bari bagiye hari hano berekeje ngo Imana irababuza kukuja hano ahangaha rero mwe byakoze ntumwa 2022 naho iyo baga bateguye urugendo bamenyaga ibizababaho banagezeyo ariko Imana itababujije kujayo hari ijambo ry'Imana avuga ngo none dore mpaswe mu mutima agiye Yerusalemu ibizambaho ngezeyo simbizi keretse ku mwuka wera mpamirije ko ingoyi n'imibabaro bintegerejo ariko sinita ku by'ubugingo ngo nibwire ko hari iby'igiciro cyinshi ahubwo ndakomeza urugero kugira ngo nsoze umurimo w'ivuga butumwa nahamagariwe angaha yeretswe ku Yerusalemu ingoyi n'imibabaro bimutegereje ariko aravuga ngo sinita ku by'ubugingo ngo nibwire ko hari igiciro cyinshi ntabwo Imana yabujije Sawuli kuja i Yerusalemu ntabwo yamubujije ariko yamubwiye bizamubaho noneho hano mu byakozwe n'intumwa 21 umurongo wawo wa 10 bari mu nzu ya Filipo umuhanuzi witwa Agabo avuye i Buyuda yabagezemo afata umushumi wa Pawulo awesha amaguru n'amaboko aravuga ngo nyiri uyu mushumi ni kuwiteka avuze uku niboyesheje umunyuru uyu mushumi niko bagiye kumuboha i Yerusalemu none ijambo ry'Imana ravuga ngo Agabo amaze kubyerekwa batangira guhendahenda Pawulo ngo ye kuja i Yerusalemu ariko Pawulo avuga ati ni iki gituma murira mukankomeretsa umutima uretse no kuboherwa i Yerusalemu ahubwo niteguye no kugwayo kubw'ubutumwa bwiza ahangaha rero hari igihe berekwaga ko iyo bagiye barahura n'ikibazo ariko Imana itababujije kujayo hari igihe Imana avuga ngo mwe kujayo ariko akaba n'igivuze ngo mujeyo ariko murahura n'ibi ni ukuvuga ngo mugende muzi uko murabyifatamo haraba ingoyi haraba imibabaro haraba gushirwa mu nzu y'imbohe aho mugiye ariko simvuze ngo mwe kujayo mugende ariko mugende mubizi urakoze cyane kari akamaro none akamaro ka kabiri mu itorero nukubaka inzego z'itorero kamaro kubahanuzi nuba ngo umupasera akaba pasera ruko Imana ibivuze umukuru w'itorero akaba umukuru w'itorero ruko Imana ibivuze umuvuga butumwa akaba umuvuga butumwa ruko Imana ibivuze umuhanuzi akaba ruko Imana ibivuze umuvuga butumwa akaba umuvuga butumwa ruko Imana ibivuze icyo giye bihesha no gushira mu nzego kumenya ninde uraba umushumba ninde uraba umuhanuzi nira umuvuga butumwa bwiza nibura ninde uraba umwungeri ninde uraba umwigisha biturutse ku mwuka wera ubahishuriye nuba ngo umuhanuzi akabivuga icya gatatu noneho rero bifasha kuyobora umurimo mu itorero usomye mu byakozwe n'intumwa 13 umurongo wa mbere avuga ngo mu itoro ryo mu Antiyokiya hari abigisha arabavuga butumwa hari n'abahanuzi ariko ubwo basengaga umwami Imana biyiriza ubusa umwuka wera aramanuka aravuga ngo mu ntoranize kanaka na kanaka Barinaba na Pawulo mbatoranize umwe ngiye kubohereza gukora ariko basenze iminsi itatu banze kwinjira mu murimo batari bumva icyo Imana ibabwiye angaho abanuzi ni bwiza cyane mu kuyobora umurimo wo kwamamaza ubutumwa bwiza kugira ngo abantu baje mu mahanga mwuka wera mu bahanuzi ni ingenzi cyane noneho rero akamaro k'umuhanuzi mu gihugu ni be yayo usomye urakoze paste dukire ngaho hari akantu akarumwe avuga ko hari ahantu baje Imana ikababuza ati ntimujeyo hari akantu nyine utavuzeho neza nakukongeraho muri byakozwe urimo igice cya 16 waruvuze ku gice cya 6 nyine uvuga ngo Imana yabujije kuvuga ubutumwa muri Aziya yego ariko karindwi bageze ngo bashase kuja ngo hanti Musiya none ngo umwuka wa Yesu aravuza ngo kuja ngo Musiya none ngo muri gejo ngo Pawulo ararota ngo abone umugabo ngo ari Makedonia ngo muhamagara ngo ingo udutabare ngo Pawulo ngo amenye yuko Imana ngo ibohereje i Makedonia nako nagomba gutsindagira yego nuko uvuga ngo akamaro nuko bajaga hi Imana yarangije gutegura mbese babimenye yego ikibazo ese pastor ese akamaro k'ubuhanuzi muri leta nakaje muri leta bifite akamaro cyane nuko uvuga ngo urabona Yosefu
Farawo amaze kurota akabona inkandwi zinanutse n'inkandwi zimishishe habaye inkandwi zibyibushe zavuye mu nyanja zihagarara mu rufunzo rwo ku nkombe hazi nka zinanutse ndwi zegera za nka zibyushe zirazimira noneho rigiye cyo gusobanura inzozi aravuga ngo hagiye kuba imyaka irindwi y'ubukene y'ubukire hakurikireho imyaka irindwi y'ubukene mu gihugu cya Egiputa cyose noneho kuko aramaze kubyerekwa kandi inzozi zateye Farawo ubwoba bagize Yozefu noneho umunyarugo wo kurinda ikigega kugira ngo amenye guteganya uko aragenzura ya myaka irindwi y'ubukire ndasagura iby'imyaka irindwi y'ubukene none akaje arakuraho aragaba kabiri aragaba ku by'imyaka irindwi y'ubukire yarangiye ibyo kuzarya mu myaka irindwi y'ubukene bisohoye ahangaha rero ubuhanuzi bufasha leta gukora igenamigambi y'ubuzima bwabo icya kabiri iyo nk'umuhanuzi ahanuye intambara nka kuno kwa Yeremiya igice cya mbere umurongo wa 13 avuga ngo bogi nko nibira nuvuga ngo ikasikasi hagiye guturuka intambara iburasirazuba bituma ubwami bwitegura ko bugiye kuzaterwa mu gihe kizaza bugafata ingamba yo kuzahangana n'igitero cyo ni cya kabiri noneho rero icya gatatu Ezekieli ahanuye iby'inzara ahanura iby'indwara muri Ezekieli 6:12 aravuga ngo abari mu rukubo bazicwa n'inkota abagiye kure bazicwa n'inzara none abari hafi mu gihe cyo gusakirana bazicwa n'inkota ashaka kwerekana ko iyo umuntu ahanuye indwara n'inzara bakora igenamigambi bakavuga ati none habaganga bategure babe benshi kuko biteguye kuzakira indwara nyinshi none ubwo agiye kuzaba inzara abantu bagire ikintu baekonomize mu bwenge barebe ko bazabona uko bazahangana n'inzara izaza ni ukuvuga ngo bihesha leta gukora igenamigambi yaba iy'inzara yaba iy'intambara yaba iy'indwara nk'uko Yozefu yabikoze kuko Yeremiya yabikoze ahangaha kuko Ezekieli yabikoze ahangaha kwari ugukorategura igenamigambi z'ubwami barimo urakoze pasite imana igumugisha se pasite ari cyo wakongeraho ni pasere mpazi birego Pierre bagejeje ikiganiro kuri chano ya gusenga everyday nimero ya whatsapp 0786 6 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
dushimira umuntu yabanye ratukubira ngo imana iguhe umugisha reka dushimira umuntu ufata iganiro cyacu akagisharinga cyakagiparitaja cyakagihereza iyindi inshuti yiwe tukubwiye nawe ngo imana iguhe umugisha kuri gusenga everyday ushobora kwabona inyigisho zitandukanye ushobora kwifuza kumenya igitabo cy'ibyahishuye Yohana birebe kuri gusenga everyday igitabo cyose kiri gusenga everyday ama video yose arahari ukeneye kumenya inyigisho za doctrine inyigisho shingiro kugira ngo ube umukristo mwiza usubira gusenga everyday ushobora kubusha kwifuza inzozi nshaka inyigisho zitandukanye ushobora kumenya ijambo ry'Imana sura ibiganiro bya gusenga everyday uzakura mu gakiza shalom shalom ikiganiro nawe ubutaha shalom gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nuna negwa gusenga uzaneshwa senga